mwongeye kwirirwa nshuti zacu z'agadasohoka uyu ni wa mwanya tubageza amakuru yo hirya no hino niba nawe utarakora subscribe gikore nonaha kugira ngo ujye ubona amakuru yacu agezweho kandi ku gihe muri aka kanya duherereye mu karere ka Burera umurenge wa Rugenga bari aho twasuye ikiyaga cya Ruhondo tukaba twaraganiriye n'abarobyi n'aborozi b'intama bakaba bafite ibanga bihariye ryo kuzuhagira ngo bituma zigira ubuzima bwiza keep watching Usiri kwikorera isuku. Eh? Uri kwikorera isuku. Reka da. Nama. Uri kwikorera cyamere. Eh? Uri ishako. Iyo jari mu ishako bavura kunyanga ugahindi kumukana. Eh. Cyane ndabona uyogeje kabisa bayikeje. Nama nyine zinagimere imbere ko neza. Eh. Yo kugira ni vumira aho zirara ngari matindura magira. Ari ihene yo ntabwo bayoza. Ari ihene ubwo yaba yasakuje byatara. Ah, ihene yirasakuzaga. Yose inama kare nziza ukunoza. Noneho Nane ubu ngubu iri kumva ari byiza. Ndabona rwose yahagaze yishimye. Kago bisaba igihe kinini kugira ngo yumuke. Oya. Kwatembera hano ku kiyaga cya Burera muraganira na televiziyo bita Umuringa TV. Twari tuje kubareba kubasura ngo tumenye imiterere y'ikiyaga cya Burera n'ibyiza byaho nyaburanga. Ese babita abandi? Babita Dusabeyezu Elize. Umwuga ukora se ni uwuhe uri umurobyi cyangwa hari ibindi usanga ukora ndaroba ariko nkakoresha uduseke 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 n'uduti ntiturambona mu mazi turimo hariya urasa mudukoresha mu dufata agahuzi tukagura n'utundi twuma twabigenewe tudufatisha ngo rero tukaroba agahuzi ni agaki kaba gakoze mu ki kaba gakozwe muri arudodo ruko badodesha inkweto none se kugira ngo mubashe gushingamo bifate hasi mu bigenza mu urashinga bigafata mu cyondo bigafata mu cyondo ubwo kugira ngo amafi ajyemo bisaba nk'igihe kingana gute nta nubwo aba ari n'amafi ni inkube ni inkube nizo zigize mbona nizizi manika hejuru turebe ubu gipima nk'ibiro bingahe ubu ni nka bitatu nka bitatu ubuse umuntu ashaka kuyigura kuyijyana rwose akajya kurya noheli cyangwa akarangiza umwaka neza ry'ifi wamuca nkangahe bine bine byose ntabwo yaguha nka bibiri se nibyo bine make none se mu by'ukuri umwuga w'uburobyi hano mu bantu batunze ushaka gukuramo amafaranga gutunga mu buzima bwa buri munsi ntayo ntayo none se mukora nk'amashyirahamwe cyangwa umuntu ashaka kujyamo akaroba bisanzwe nta kibazo nanjye nshobora kuza nzi kuroba najyamo nkaroba nawe uzanye duti waroba nta kibazo nibyo kuki se mudakora nk'amashyirahamwe kuki mutizamo mu mashyirahamwe naho twewe rero dukoresha uduti nta mashyirahamwe tujamo nibyo none mwebwe mukora gutyo mutari mu mashyirahamwe nta mbogamizi ushaka kubatera wenda ngo mu abakora bari mu mashyirahamwe namwe mukora mutari mu mashyirahamwe wenda ngo bise nk'ibatera imbogamizi kimwe mu gishyirahamwe n'abandi ngo mukorere hamwe mwese ntabwo ari bwo buryo bwiza nta mbogamizi zadutera ariko kwishyira hamwe ni byiza bituma abantu nyine hari abo mu mashyirahamwe natwe dukoresha uduti ntabwo tujya mu mashyirahamwe nibyo none se ubu ntabwo ushaka kuntembereza mu kiyaga nanjye nkumva umunyenga wo mu mazi aba cyo nuko umuntu afite ubwato butoye ari bwo bunini ho byakunda hari n'amajire hari n'amajire ese iki kiyaga nicyo bita hari Ruhondo na Burera Burera ni iyihe Ruhondo ni iyihe iki ni Ruhondo iki ni Ruhondo turageza kuri muri kamera ni Ruhondo iyi ngiyi hari amateka se yandi waba uzi kuri ibi biyagara wenda ndabona imyaka ufite ntabwo ari myinshi ariko ese hari amateka make waba uzi kuri ibi biyaga uko ntayo gusa mu bisanzwe navutse mbona bakoresha uduti n'abo mu mashyirahamwe hari indi mitego bakoresha yabigenewe ubundi se kuki wahisemo kuza kuroba mbona ukiri na mutoya kuki utajya kwiga wiga ishuri kwiga narabiretse kuki wabiretse wabuze ubushobozi se ubushobozi narabubuze none se ubu wari kujya wiyeranje ukaroba muri wikende ukabona amafaranga yandi yo kujyana ku ishuri iminsi n'ibyiza ukajya ku ishuri byari kuba byiza kurushaho wazanarangiza amashuri ukaba umurobyi w'umwuga